Njyewe ndi umuntu uri honnête. Nimba ankoreye ikosa, ntabwo mba nshaka ngo uce ku ruhande ngo ujye kumbeshya utuntu. Nicaza umbwize ukuri kw'ibintu byose, kuko menya ukuri nyuma y'ikinyoma wampaye sha ntabwo byavamo. Umuriro wakwaka. Aba agomba kumbwiza ukuri uko ariko kose nkakumenya. Kandi nyine we afite ukuntu atujemo, ubwo iyo abona byagoranye aragenda akagaruka umujinya washize. Ese abagabo ko tuzwiho ibintu byo kugira udufuti twinshi, udukosa twinshi, twebwe muri relationship usanga dusaba imbabazi kenshi, nako bose niko bimera? Ibyo bibazo byanyu ayo mafuti cyangwa amanyanga. Mwamaze kudushyiramo ko ariko tugira amafuti menshi. Oya, none reka tubivuge ibyo wari ugiye kuvuga. Ariko se ko nigize nkaho ari ibyo wari ubibajije? Oya, nibyo ari Niki yarabisobanuye, icyo ngicyo ntabwo azagipfa na aga. Yaho ngaho. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo numwizanira sawa. Yaravuze ati wowe niba uri umukobwa ukipakinga ukizana. Oya, biriya bintu bari ibyo kuri Ajya kamera. gukora. Oya. Sine umva nkubwire, hari ikintu cya mbere nzi neza, kandi buri gitsina gore cyose cyakikubwira. Wenda umugore wawe ntiyagufungukira ngo abikubwire, ariko Nyibwiriza ukuri. Abagabo Umugore wanjye arambeye. Abagabo murema mu irari, ariko ikintu gitandukanye, mwe mugenda ku bw'amaso. Nyine ubwo n'amaso yabonye ikintu, kuko umugabo niyo yasiga umugore mu rugo uteye nk'igisabo gute, iyo abonye umukobwa ako kanya akubwira ari ntabwo yabyibuka. Rero njye ikibazo cyaba yabikoze gute, nabimenye gute? Nasi ugira ngo yiripotinge. Ikintu mba nshaka Aho nawe uragorana. Oya, Nawe banza wumve, Anita. Aza kubwire ngo Oya, kubikora Nagize irari kwe ku manywa. abikoze amenye neza ko ntabimenya. Buriya 90% y'abagabo baca inyuma abagore babo, ariko hari ubikora umugore we Mirongo ntabimenye. 98. Uri ku kubera ko hari umugabo. Yaravuze 9. Yaravuze 90 wa. 90. Yego, kuko Agaho ujya 8 umubwira. yari arikuye. Umva, harimo abagabo babubaha abagore babo kuri ya level yumva ko kumuca inyuma ari icyaha, ariko kubw'irari, ariko akifuza ko atabimenya, akumva no kubimenya ni ikibazo gikomeye. Naho wa mugabo, ngewe umugabo unca inyuma Aza bikuratira. cyangwa nkajya mbyumvana udukobwa sha wadusanga twabyoroshye. Y'all already know what Bikore se uhindure umuntu umwe ubuzima. Se iyo mitwe wayitetse. Nyine man. Ako kantu Ariyo mpamvu usanga umuntu akoresha umukozi wo mu rugo imyaka 20, ngo ngewe ngo abakozi bo mu rugo tubana neza, ngo n'ikimenyimenyi turarambanye. Uri umugome, uri umugome. Umuntu amaze imyaka 20 akora akazi ko mu rugo ahembwa 13, ejo ukamwongeza 5, ejo ukamwongeza 6, akagera agezemo ngo umuhemba 50 000 gusa. Ibyo ni ishema? Wakaba waramuhinduriye ubuzima niba koko umwubaha, niba ubana neza n'abakozi. Ukavuga uti umukozi wanjye namukoreye mariage, ndamushyingira, mugurira icyarahani, maze kumugurira icyarahani umugabo we tumugurira moto, n'ubu ni umumotari, umudamu afite icyarahani aradoda. Umuntu ntiwamuhindurira ubuzima. Ariko ngo umukozi ngo tumaranye imyaka 20 ngo tukiba ngo he ngo Ngo njye mbana n'abakozi ngo neza. Uyu ngo abakozi tubana neza, ngo guhera ngo Kicukiro ngo twarabanaga, ngo tubana Kacyiru, ngo urabizi Kacyiru nahabaye imyaka 9, ngo uyu munsi Ngo umwodesha. ngo turabana i Nyamata mu nzu twiyubakiye. Nimba Imana yarakugiriye neza, wa mugome we, wahinduriye ubuzima uwo muntu mubana umwe nibura. Urumva ngo abakozi ngo turaramba, abakozi murarambana, amaze imyaka ingahe yose ahembwa 10,000, ahembwa amafaranga adashobora kumuhindura ubuzima, ariko gukora ngo kuba mubana ngo wamuhinduriye ubuzima. Kandi Uzi ko ushobora no kuba gusanga no kuba mubana aribyo byago mu buzima bwe yagize. Ibaze ko amafaranga uhemba umukozi utayagura inkweto ngo yambare. None se amafaranga uhemba umukozi ku kwezi niyo wicaramo muri hoteli ukarya saa sita. Ukarya saa sita, haheza ngo uhemba umuntu ngo 15 ngo wamuhinduriye ubuzima, ahubwo warabwangije, kubera ko mu mutwe we hazakura harimo akazi ko mu rugo n'ibikomere byawe. Ariho usanga abenshi mu batoteza abo bakoresha, ugasanga bosi ateye inda umukozi agahita amwirukana. Ngo umwana nzamukurikirana.